Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma nabazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, tugiye kugira ibihe byiza. Ndagira mbanze nifurize abakurikira ijambo ry'Imana n'abazaryumva nyuma kugira amahirwe. Bifurije amahirwe kandi Imana ibi igisubizo mu byifuzo mufite byose, hanyuma kandi abarwaye bari muri twebwe muri mwebwe Imana bakize mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, urakoze cyane kuduha umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Turagushimiye. Ngwino bane natwe, ngwino twigishe. Ngwino Mwami Yesu, utuganirize. Buri wese ugiye kumva ijambo ryawe hano mu rusengero n'abazabyumva nyuma, bose ndabasabiye Mwami kugira ngo bagire icyo bunguka. Iri jambo ribabe impamba ibakomeza mu rugendo bajya mu ijuru. Ukomeze kuba natwe twese, uduhe ibihe byiza, uduhe kugubwa neza, uduhe kwishimira ijambo ryawe no kuriha agaciro no gushaka kumenya icyo ushaka kuvuga no kugira ngo tubishyire mu bikorwa mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye rero gusoma ijambo ry'Imana tubona hano mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike, igice cya gatatu umurongo wa gatanu gusa. Haravuga ngo, nicyo cyatumye mbatumaho mbonye ko ntakibashije kwiyumanganya, kugira ngo menye ibyo kwizera kwanyu yuko yenda umushukanyi yaba yarabashutse natwe tukaba twarakoreye ubusa. Iri jambo ni ijambo Pawulo yandikiye Abatesalonike. Pawulo nk'umubyeyi w'Abatesalonike mu buryo bw'umwuka, habayeho igihe yumva ko akwiye kumenya amakuru, akwiye kumenya uko bihagaze, akwiye kumenya niba Abatesalonike bagihagaze neza mu gakiza k'Imana. Arabandikira ati, nicyo cyatumye mbatumaho mbonye ko ntakibashije kwiyumanganya, kugira ngo menye. Iri jambo menye hano narisurinye na cyo akarongo munsi, ni ijambo rikomeye cyane. Ni ijambo Pawulo yashingiyeho kugira ngo yandikire Abatesalonike, kugira ngo amenye amakuru. Burya mujye mumenya amakuru ya kumenya amakuru ni byiza. Ndavuga n'abakozi b'Imana, ndavuga n'abavuga butumwa, ndavuga n'abantu mwagiye mwigisha ijambo ry'Imana. Kumenya amakuru yabo mwabwirije, yabo mwigishije ijambo ry'Imana, kumenya amakuru yabo mwabyaje ubutumwa, kumenya amakuru y'ahantu mwatangije amaparuwase, kumenya amakuru y'ahantu mwashinze icyumba, kumenya amakuru y'abantu mwagejejeho ijambo ry'Imana bakakira Yesu mu bugingo bwabo. Kumenya amakuru ni ngombwa cyane, birakenewe ku bantu mwakoze umurimo, ku bantu muri gukora umurimo w'Imana. Yandikira Abatesalonike ashaka kumenya amakuru y'ukuntu ibintu byabihagaze. Impamvu rero Pawulo yashatse kumenya amakuru ni iyihe? Ni uko yari azi ko nubwo tuvuga ijambo ry'Imana, nubwo twigisha, nubwo tubwiriza, ariko hari umushukanyi. Hano Pawulo amuvuzeho aravuga ngo, kugira ngo menye ibyo kwizera kwanyu,
yuko yenda umushukanyi yaba yarabashutse umushukanyi satani n'umushukanyi satani agenda yosha abantu satani agenda ashuka abantu akagusha abantu agagusha abantu mu cyaha satani n'umushukanyi satani azayigize inshuti agasa nko kugira inama ariko ashaka kugusha mu cyaha ashaka kugusha mu makosa ashaka kuguhemukira ashaka no kukwica yenda ahubwo satani n'umushukanyi kandi umushukanyi abari indyarya kenshi abari umunyamayeri abari umu ntushaka kumuvumbura utafite ubushishozi umushukanyi ni mubi umushukanyi azayakoze imibare azayagushushanije umushukanyi azayateguye gahunda umushukanyi azabanje kukwiga umushukanyi azabanje kumenya amakuru yawe burya abashukanyi cyangwa satani umushukanyi amenya amakuru yacu ajya perereza akamenya uko duhagaze ajya ducunga akamenya ukuntu twitwaye mu gakiza kacu Imana yaduhaye umushukanyi abazi n'ubwenge abazi ahantu yaguhera kugira ngo agushuke aca hirya no hino akakuzenguruka umushukanyi umushukanyi ni mubi umushukanyi ni indyarya umushukanyi ni mubi umushukanyi ni umunyamayeri umushukanyi ni mubi umushukanyi ni umugome umushukanyi amenya amakuru yawe kugira ngo amenye aho aguhera abanza kukwiga noneho Paul aravuga ati rero nubwo habaho umushukanyi nubwo satani ariho akaba ari umushukanyi ariko ngiye gukora uko nshoboye menye amakuru y'abantu banjye b'Abatesalonike menye neza niba nta kibazo bahuye nacyo kuko ndabizi satani ntabwo yicaye uburyo nziko nahavuye cya gihe umushukanyi naho agahaguruka kugira ngo arebe ukuntu yabibura imbuto na bibye kugira ngo arebe ukuntu yagusha abari bamaze guhaguruka bamaze gukizwa b'Abatesalonike Pawulo nawe amenya yuko burya satani ataba yicaye ateganya ko umushukanyi yaba hari ikintu yaba yarakoze ku Batesalonike aravuga ati reka menye amakuru numve ko niba nta kintu umushukanyi yaba yarakoze ku Batesalonike kibi cyo kubagusha cyo kubasubiza inyuma cyo kubavanamo ibyo nabashyizemo Pawulo arandika iri jambo risoma mu kanya navuze nti nubwo abavuga ubutumwa abakora umurimo w'Imana abigisha ababwiriza abayobozi b'amatorero yacu abadafite ubuyobozi ubu n'ubu mu murimo w'Imana nubwo bafite inshingano yo kumenya uko abo bashumbye bahagaze ariko nubitse muri gihemo n'ijambo ryo kubwira abantu muri rusange cyane cyane abakijijwe mbibutse yuko hariho umushukanyi hariho umushukanyi bene data hariho umushukanyi ukugenda runono hariho umushukanyi udasinzira uhora akwibazaho hariho umushukanyi uba ufite gahunda buri gihe mbi kuri wowe umushukanyi ntabwo gukunda hariho umushukanyi ntimukajye mubyibagirwa hariho umushukanyi kwebwe tumeze nk'abasirikari burya abasirikari iyo bari ku rugamba cyangwa se niyo batanaruriho baba bazi yuko bagomba guteganya ko habaho umwanzi cyangwa se bakaba banazi ko umwanzi ahari nyine abasirikari bahora bari maso biteguye guhangana n'umwanzi ubwo rero abakristo nabo cyangwa se bamaze gukizwa mukwiye kumenya ko hariho umushukanyi ntimuzibagirwe ko hariho umushukanyi ngo mugire ngo ibintu ni okay twamaze gukizwa twagezeyo tujya ntago muragereyo mujya kuko na Paul aravuga ngo ntago turageraho umwanzi atarasa imyambi umushukanyi rero uyu munsi Imana yampaye ijambo ryibutsa abakijijwe mwese ko hariho umushukanyi nzikukijijwe koko cyangwa se harabo mbizi kuko harabo bari imbere yanjye ariko hari n'abandi ntazi muri kumvira mu ry'Imana cyangwa se muzaryumva nyuma mukwiye kumenya ko hariho umushukanyi murakijijwe koko ariko hariho umushukanyi
mujya gusenga koko ariko hari umushukanye mutanga icyacumi koko ariko umenye ko hari umushukanye musenga kangahe ku munsi ariko umenye ko hari umushukanye umushukanye rero ntabwo yitaye kuri ibyo byose mukora aho umushukanye we aba yiteguye uko waba uhagaze kose mu gukiranuka mu gukora umurimo w'Imana mu kwitanga mu kuvuga ubutumwa ariko umushukanye we ibyo ntabyitayeho icyo ashaka nuko yakuvutsa umuhamagaro wawe yakuvutsa gukiranuka kwawe umushukanye icyo yifuza nuko yakugusha umushukanye rero ntimukajye mwibagirwa ngo wumve uhagaze neza ngo iwagirwe ko hari umushukanye uguhiga amanywa n'ijoro ushaka uburyo yagushukashuka umushukanye ashaka uburyo agushukashuka kuryoshya ryoshya akuzenguruka akubwira utugambo twiza akanyura hirya no hino akakwereka ubucuti kandi ntabwo umushukanyi abafite ubwenge n'amayeri menshi cyane ubwo rero uyu munsi Imana yampaye ijambo rivuga ngo mwese musenga mumenye ko hari umushukanyi mube maso hanyuma kandi abakozi b'Imana bavuga ubutumwa mwese mumenye yuko mufite inshingano yo kumenya abo mwashumbye abo mushumbye abo mwigishije abo mwabyaje ubutumwa mujye mwibuka kumenya amakuru yabo mubariza amakuru yabo mwumve ko ibintu bihagaze neza nk'uko Paul yandikiye Abatesalonike nago mujye mugerageza kumenya amakuru ndavuga abigisha abavuga butumwa abapastoro abashumba abayobozi mu matorero mukwiye kumenya amakuru y'abantu mushumbye yabo mwigishije ijambo ry'Imana kugira ngo mumenye niba bahagaze neza niba umushukanye atarabagezeho hanyuma kandi abakijijwe mwese mukwiye kuba maso nimwumve ko mwagezeyo mujya mukamenya ko umushukanyi we ntiyitaye ku kuntu ukiranuka ntiyitaye ku kwitaga kwawe ntiyitaye ku kuntu ukizwa neza ibyo ntabwo abyitayeho umushukanyi ashaka ni uko yagushukashuka akaguhenda amayira akaguhenda ubwenge akagushukashuka mpaka akugushije cyangwa se agushubije inyuma cyangwa se agukerereje cyangwa se aguhindanije ubwo umushukanyi uyu mwanya turamwamaganye mu izina rya Yesu abayobozi mwamagana umushukanyi abakristo mwese mwamagana umushukanyi abantu mwese muri rusange mwamagana umushukanyi umushukanyi ni satani nta wundi turamwamaganye satani turamwamaganye mu izina rya Yesu mwami Yesu wakoze cyane kutwibutsa yuko hariho umushukanyi dukwiye kuba maso kuko umushukanyi we ntiyicaye turakizwa ariko umushukanyi nawe arahari ntiyicaye ashaka uburyo yaduhemukira dukora imirimo myiza ariko hari umushukanyi turashumbya amatorero yacu ariko hari umushukanyi turakora byose bishoboka ngo tube mu ruhande rw'Imana ariko hari umushukanyi uwo mushukanyi mwami Yesu turamwamaganye mu izina rya Yesu kandi Yesu turakwinginze kugira ngo ube hafi yacu ugume muri twebwe uturwanire intambara zose kugira ngo umushukanyi ye kugira icyo dushobora na gitoya byabaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibaba